Nshuti dutaramanye uyu mugoroba, nizera yuko mukomeje kugubwa neza. Hano kuri radiyo Urumuri nta rungu. Rafinda nyine yaravuze ati ni uburyohe gusa. Natwe tugiye kwinjira mu biganiro dutaramanye n'umutumirwa wacu udukunda kandi natwe dukunda. Reka tumusuhuze. Tuguhaye ikaze Bwana Valente. mukomere Aloyizi n'abakunzi ba radiyo Urumuri bari kumwe natwe uyu mugoroba aho bari hose turabaramukije cyane. Twishimiye kubana nawe nanone kuko buri gihe uje gusigira ibitekerezo byubaka abanyarwanda. Uyu munsi rero twagutumiriye ingingo ikomeye ariko itari nshya abanyarwanda tumenyereye. Turagira ngo tuganirize ku byo tubona, ibyo tubona ukuntu inzego zitwa iz'umutekano zifata abakekwaho ibyaha mu Rwanda, uburyo izo nzego zibafata. Turibaza ko bigomba kuba bidakurikije amategeko kuko usanga ari ibintu uburenganzira bw'umuntu cyane cyane utarangwaho icyaha, ukekwaho gusa icyaha, aho bamufata bakamugirira nabi mbere y'uko ari umunyacyaha. Uburyo bamufatamo bakamufata mu maso, ibyo bintu dusanga kugira ngo twumve ikigero birimo, nubwo dusa n'abakizi kuko twumvise uburyo bagiye bafata Kizito Mihigo, kumva ukuntu bafata abarwanashyaka bamwe na bamwe b'amashyaka atavuga rumwe na leta, kumva ukuntu bafata abaturage rimwe bakabasanga mu buriri bakabakubitiramo bakabahuruturamo bakajyana bakabafunga, bagira Imana bakazamenyekana aho babajyanye cyangwa se rimwe na rimwe ntihamenyekane. Twagiye twumva tunavuga ukuntu bagiye bafata abantu nko kwa Rwigara, aho bafata abadamu badafite intwaro badafite imbaraga, twagiye tubona ukuntu babatwara. Bisa naho ari ryo tegeko ariko bitwara. Ese ibyo bintu bikurikiza amategeko? Ibyo bintu rero reka tubanze tukubaze ko wabaye umucamanza muri kino gihugu, ukakibamo ukagituramo nk'umuturage ndetse ukaba uri impirimbanyi y'uburenganzira bwa muntu. Kiriya kintu we ubona gifite intera ki? Ese nuko wenda ikoranabuhanga ryiyongereye tukaba tubona byinshi, wenda tukabona ibitari byo cyangwa se ibibi gusa, hari ubundi buryo bwiza bakunze gufatamo abashinjwa cyangwa se abakekwaho ibyaha. Kiriya kintu ese twaba turi kubabya? Urakoze Aloyizi kumpa umwanya ngo nungurane ibitekerezo n'abanyarwanda bakurikiye n'abandi bazakurikira iki kiganiro kuri iyi ngingo ikomeye. Icyo navuga muri rusange cyangwa se mu buryo bwihariye, reka ariko mbivuga, ni uko kureba imikurikiranire y'ibyaha mu Rwanda turabireba mu buryo bubiri. Uburyo bwa mbere ni ugukurikirana ibyaha bisanzwe bibangamiye ituze n'amahoro rusange, cyangwa se akaba ibyaha bibangamiye
ubukungu bw'igihugu cyangwa se ibyaha bibangamira abantu ku giti cyabo. Urwo ni urwego, ni uruhande rumwe. Urundi ruhande rwa kabiri ari narwo rukomeye ni ibyaha ubona byitwa ko bikurikiranwa kuko bivugwa ko byakozwe bigamije guhungabanya umutekano w'igihugu cyangwa se inzego z'igihugu, ariko ibyo byaha imikorere yabyo ugasanga n'ubundi imikorere, reka mvuge se ndabyita ngo iki, ntabwo ari imikorerwe yabyo, ahubwo uko bivugwa iyo urebye usanga ari ibyaha bifitanye isano n'uburyo umuryango nyarwanda wubakitse mu by'imiyoborere. Aha ndagira ngo nsobanure neza bibashe kumvikana. Iyo mvuze imiyoborere y'igihugu mu Rwanda, ubwo turareba uko inzego, uko kiyobowe, abakiyobora n'uburyo kiyobowemo, n'uburyo abo bakiyobora bajyaho. Donc ni l'environnement démocratique mu Rwanda, ni muri iyo angle nshaka kubivuga. Niyo reka iba ariyo miruwari tureberamo, l'environnement démocratique mu Rwanda. Abari tubifate nka miruwari, nk'indorerwamo tureberamo icyo kibazo, noneho bize no kudufasha kumva imikurikiranire ya biriya byaha. Ni ise ibyaha ubona ko byitwa ko bihungabanya umutekano w'igihugu. Imiyoborere y'u Rwanda uyu munsi nta muntu ushobora kwihandagaza, uri mu butegetsi niko azaza avuga, nta nkumi yigaya niko abanyarwanda bavuga, azaza avuge ko mu Rwanda hari imiyoborere yimakaza demokarasi, na Kagame ubwe ajya bivuga. Ajya bivuga akerekana ko mu Rwanda hari demokarasi iki. Ariko iyo urebye iyo demokarasi uburyo ikora, hari demokarasi ya apparence. Demokarasi ya apparence irahari mu Rwanda kuko iyo urebye uko inzego zubakitse, ukareba inzego z'ubutegetsi dufite mu gihugu zihari, dufite urwego rwa presidence, dufite inteko ishinga amategeko irimo imitwe ibiri, Sena nuza n'umutwe w'abadepite, hari urwego rw'ubucamanza rusa muri ya apparence navuze, rusa nkaho rwitwa ko rwigenga, dufite inzego zigaragara ko ziri mu bintu birebana n'uburenganzira bwa muntu, za leta, twavuga komisiyo y'uburenganzira bwa muntu, hari urwego rw'umuvunyi, hari izi nzego z'abagore nk'urwego rushinzwe kureba iby'uburinganire mu Rwanda bw'ibitsina, hari za konseye, inama z'urubyiruko, noneho wareba na decentralisation muri rusange, uturere uko twubatse, dufite hari za parlement local, biriya dukunze kwita inama njyanama n'iki. Izo structure zisa nk'izigaragaza yuko mu Rwanda hari demokarasi, ariko nkayita ko ari demokarasi de l'apparence. Noneho iyo tugiye mu mikorere ya zanze, ya demokarasi ihita ibura, ihita izimira, tukayishaka tukayibura. Aho ni bigaragara ko za nzego twavuze zikorerwamo, igisirikare kirahari. Iyo urebye uburyo inzego z'iperereza
inzego za polisi, inzego z'igisirikare ziri hafi aho ngaho mu buryo inzego zo mu buyobozi bw'ibanze zikora bihita bigaragara. Iyo urebye igisirikare uburyo kigaragara ahantu hose bihita bigaragara. Wajya kureba uburyo ishyaka riri ku butegetsi rikora, ryakumiriye andi mashyaka, ryihariye ubukungu bw'igihugu, ryihariye ibintu byose, andi mashyaka ntagaragara. Donc muri fonctionnement des institutions de la République ya demokarasi ntabwo iboneka, ahubwo iri contrôlé n'inzego zihishe zitagaragara. Iyo umaze kureba uburyo igihugu giteye gutyo muri rusange, ukareba uko igihugu kiri gukora, donc fonctionnement nakomeje kuvuga y'igihugu, nihuza noneho ukaba wafata n'igipimo cy'ubutabera. Ese ubutabera, urwego rw'ubutabera rushobora kugira ubwisanzure ahantu demokarasi mu mikorere y'inzego z'igihugu itagaragara? Ese bwa bwisanzure bw'urwego rw'ubucamanza rwo ruzubakira kuki? Ntago ahantu, nta misingi, nta hantu rwubakiye kugira ngo urwego rubashe kugira ubwisanzure. Ahangaha wenda reka mbinyuremo mu magambo make nihuse, cyane ko nguciye mu ijambo gato, cyane ko nibaza ko inzego z'ubutabera, abacamanza, inkiko bakorana kugira ngo bashobore guca imanza, bakorana n'izo nzego zindi zibafasha kugira ngo barangize umurimo wabo, kuko ntabwo bicara gusa ngo babe bari mu rukiko, ariko hari inzego z'umutekano ubucamanza bwifashisha, hari iz'ubushinjacyaha, hari n'inzego bwite za leta z'imiyoborere yo hasi. Nk'uko bisobanuye neza rero, nibaza ko imiyoborere n'iyo mikorere y'izo nzego itameze neza, izo nzego zitigenga zikora nabi, nibaza ko umucamanza nawe aba afite ibibazo bikomeye byo gukorana n'izo nzego. Birumvikana, kuko iyo uvuze urwego rw'ubucamanza nako iyo uvuze ubwigenge bw'urwego rw'ubucamanza, ugomba kureba nyine ni hehe ubwo bwigenge bufite ishingiro. Muri ya demokarasi de l'apparence twavuze, ubucamanza rurigenga. Kubera tubihera nuko urwego rw'ubucamanza rukuriwe n'urukiko rw'ikirenga. Urwo rukiko rw'ikirenga nirwo rushinzwe byarebana ibya administration, byarebana iby'imicire y'imanza, byose bireba urukiko rw'ikirenga. Ntago uzabona Minisiteri y'Ubutabera cyangwa se Perezida wa Repubulika aza mu buryo bugaragara direct atanga amabwiriza mu rukiko rw'ikirenga ngo ibi nibikore gutya. Muri ya demokarasi de l'apparence ntago tuzabibona, sibyo? Ariko noneho nitujya kureba muri fonctionnement, imikorere ya za nzego, nibwo ubwigenge bw'urwego rw'ubucamanza duhita tububura. Kubera iyihe mpamvu? Turabanza turebe, ese abacamanza bashyirwaho bati mu Rwanda? Icyo ni ikintu cy'ingenzi gikomeye. Abacamanza mu Rwanda bashyirwaho n'inzego ebyiri. Ni ukuvuga abacamanza bo mu nkiko zo hasi, bavuga inkiko z'ibanze, inkiko zisumbuye, noneho dushyiremo n'abacamanza bo mu rukiko rukuru, nubwo abacamanza bo mu rukiko rukuru batabarirwa mu urukiko rukuru rutabarirwa mu nkiko zo hasi, ariko kugera kuri iyo dogere, donc abacamanza b'inkiko z'ibanze, abacamanza b'inkiko zisumbuye
abacamanza b'urukiko rukuru utabariyemo perezida na visi perezida barwo, abo bashyirwaho n'inama nkuru y'ubucamanza. Noneho perezida ni kimwe n'abacamanza bo mu rukiko rukuru rw'ubucuruzi. Noneho perezida na visi perezida b'urukiko rukuru na perezida na visi perezida b'urukiko rw'ubucuruzi, kongeraho abacamanza bose harimo n'abayobozi barwo b'urukiko rw'ubujurire, icyo bita la cour d'appel, itandukanye na za cour d'appel za kera. Donc icyo bita urukiko rw'ubujurire, kongeraho abacamanza bose b'urukiko rw'ikirenga, abo ngabo bashyirwaho na Sena, n'urwego rwa Sena. Ubwo biraza kudufasha. Sena aho ngaho mbabarire hari akantu ngira ngo kumvikana. Sena ni ikintu kinini, ariko ngira ngo hari umuntu uba yihaye abakandida, hari ukuntu ikintu kifasha guhitamo abinoma. Nicyo nari ngiye gusobanura. Abo ngabo, abo bacamanza mvuze bashyirwaho na Sena bigenda gute? Bavuga ni inama ni guverinoma iba proposa. Eko iravuga ngo ibigishijemo inama, ngo ibanje kubigishamo inama inama nkuru y'ubucamanza. Niko bavuga. Guverinoma ibanje kugisha inama nkuru y'ubucamanza, ihitamo abakandida bazajya muri izo nkiko, noneho abo bakandida bagashyikirizwa Sena kugira ngo ibemeze. Iyo niyo procedure. Rero urumva uburyo tubonye uko abacamanza bashyirwaho n'inzego ebyiri zitandukanye bitewe n'inkiko bakora. Noneho turagaruka tubanze turebe ku nama nkuru y'ubucamanza. Inama nkuru y'ubucamanza igizwe nande? Igizwe na perezida, ikuriwe na perezida w'urukiko rw'ikirenga, hakabamo visi perezida w'urukiko rw'ikirenga, hakabamo ndumva nta mucamanza, sabamo umucamanza wo mu rukiko rw'ikirenga. Ubu ngubu biransaba kuza mbere muri kire ishyashya itaraza, ubundi abacamanza b'urukiko rw'ikirenga nabo bagiraga ubahagarariye mu nama muri y'ubucamanza. Ubu ngubu muri structure nshya biransaba kuverifiya. Ariko icyo nshaka kuvuga, ntagiye kuvuga kuri buri bantu bose bagize inama nkuru y'ubucamanza, igihari nuko abacamanza babandi donc abo nita les membres de droit badatorwa. Les membres de droit badatorwa nabo ni benshi mu nama nkuru y'ubucamanza. Harimo abanuza abagize inama nkuru y'ubucamanza batorwa kuko batorwa na bagenzi babo. Usanga wenda nko mu nkiko zisumbuye abacamanza bitoranyamo abacamanza 5, mu nkiko z'ibanze bakitoranyamo abacamanza 5, mu rukiko rukuru bakitoranyamo 1. Ariko ugasanga wenda nubwo mu mibare babandi batorwa na bagenzi babo bari buze gusumbaho gatoya, abadatorwa babandi baba automatiquement membre b'inama muri ubucamanza bitewe na position barimo, uko itegeko ryabiteganyije. Usanga nabo imibare idasumbana cyane, ubwabyo biraza gutera ikibazo, bigira influence ku mikorere y'inama nkuru y'ubucamanza. Kuko uraza usangemo n'abandi bantu batari abacamanza, harimo abarimu bava muri za university bakuriye amashami yigisha amategeko muri za kaminuza, hakabamo perezida wa komisiyo y'igihugu y'uburenganzira bwa muntu, hakabamo umuvunyi. Abo ngabo bose ni abantu urabona, kandi soso de politiciens. Abo bantu nujya kureba umuvunyi urasanga ari umunyapolitike wo mu rwego rwo hejuru. Nigeze gutanga urugero mu gihe cyashize kuri Tito Rutaremara.
umuntu ukomeye muri mu ishyaka rya FPR, umukomiseri ukomeye, noneho akaza muri ya pozisiyo y'uko yari perezida cyangwa se arya bamwita ni perezida w'urwego rw'umuvunyi, umuvunyi mukuru muri pozisiyo y'umukuru, agahita yicara mu nama nkuru y'ubucamanza. Noneho abantu bajyagamo bavugaga ibyemezo byafatwaga babanje kureba Tito Rutaremara. Nujya gusanga urasanga nk'ubu inama nkuru Commission Nationale des Droits de l'Homme ikuriwe na Mukasine Marie Claire. Mukasine Marie Claire ni komiseri muri RPF, umunyapolitiki ni komiseri muri RPF, ni nawe perezida wa Commission Nationale des Droits de l'Homme, ajye no gusiyeja mu nama nkuru y'ubucamanza. Nujya gusanga nufata bava muri za faculté de droit muri za kaminuza, nabo ubwigenge bwabo buraza gushidika, kuko bamwe muri bo cyangwa se hafi ya bose cyangwa bose uzasanga bari engagé dans des activités politiques. Alors abo bantu ni gute bashobora kwasira l'indépendance du système judiciaire? Noneho babandi bashyirwaho na Sena, turebe Sena yo ubwayo iteye. Icyambere, perezida wa Repubulika yifitiye abasenateri b'ubwe yishyirira. Ibyo ntibyakagombye gutera ikibazo. Turi mu gihugu dans un état de droit, mu gihugu kigendera ku mategeko, nta kibazo byagombye kujyamo gutera, kuko no muri umenya no mu bindi bihugu dushobora kuhasanga ko perezida wa Repubulika ashyiraho abasenateri. Ariko simbizi, nta nuza wenda tuzareba, sinzi ahandi biba, niba atari umwihariko wo mu Rwanda ntabwo mbizi. C'est ça, reste à vérifier niba hari ahandi dushobora kubiba. Ariko perezida wa Repubulika yifitiye abasenateri umubare itegeko rimwemerera w'abasenateri bajyamo bakajya mu nzego batarigeze batorwa na rubanda. Nk'ubu Sena iyobowe na Dr Iyamuremye Auguste wagiyeyo kuri signature ya perezida wa Repubulika, niwe uyoboye Sena. None se uwo muntu azavuguruza ate ibyifuzo bya perezida wa Repubulika wamushyizeho? Azagira ubuhe bwisanzure bwo kunyuranya n'ibyo perezida wa Repubulika ashaka? Noneho tubirebe, kuko turi kuvuga ku by'ubutabera. Niba perezida wa Repubulika ashaka abantu bameze gutya mu rwego rw'ubutabera, none uriya perezida wa Sena ni ubuhe bwigenge afite bwo kuzanga donc abakandida perezida wa Repubulika ashaka ko binjira mu rukiko rw'ikirenga? Nibyo navuze ngo dufite démocratie de l'apparence, ariko iyo turebye muri fonctionnement des institutions mu Rwanda ya démocratie ntayihari. Naho ngaho rero biraza bikafekta n'urwego rw'ubucamanza, kuko abantu bose bahita muri Sena nta n'umwe turabona bananze mu bo guverinoma ya propose. Bose nta n'umwe Sena iraza ngo ivuge ngo uyafite ubusembwa. None se tuvuge ko abantu bose guverinoma iba yatoranyije abantu beza batagira inenge na zimwe bafite? No, kuko uko bagiye muri Sena bose, Sena niko ihita ibemeza. Abo baragenda bahita bajya mu nzego z'ubutabera. Harimo abantu baje bajya muri za Cour supreme, bajya muri izo za haute cour, muri za Cour d'appel n'iki, bari basanzwe ko bafite rero pansha politique, bazi imitekerereze yabo n'iki. Ntabwo bagenda ngo kuko babaye abacamanza ngo bahite bakizwa bakira agakiza k'amategeko, reka mbite mbivuga, ngo bibagirwe bya bindi. Ya mitekerereze yabo igumaho. Rero ahangaha nagira ngo nkwereke ishusho urwego rw'ubucamanza rukoreramo mu Rwanda, ni imikorere yarwo irimo ibibazo by'ubwisanzure, kimwe n'uko izindi nzego zose za leta nazo zifite ikibazo cy'ubwisanzure, zikora mu buryo bumizwe.
sinzi wenda niba ibi bisobanuye byaba bibashije kumvikana. Birafashije cyane kuko mu kanya ubwo uri buze kutubwira intege nke zo kugira icyo abo bacamanza mu ntebe yo guca imanza bagira intege nke zo kuba bagira ibirego basubizayo bafata ibyemezo ku buryo bwigenga. Urumva ko uku dusobanuriye ko uburyo bashyirwaho buri wese agashyirwaho afite uwo areba hejuru, birumvikana ko nagera mu ntebe y'ubucamanza atazisanzura, n'ubundi azajya abanza nashaka gufata icyemezo azajya abanza kureba hejuru uwamushyizeho. Biradufasha rero cyane, ariko rero iyo bageze mu mirimo nawe wari urimo muri abo ngabo baba bagomba gufata ibyemezo bijyanye n'ubutabera bw'abaturage. Ese izo nzego zo hejuru zibashyizeho igitutu gute? Ese wabonye mu inararibonye yawe wabonye uburyo izo nzego zibashyiraho igitutu? Wabonye, ese urabyumva yuri umucamanza? Ese ntabwo ushobora kwigaragambya wenda tuvuge dutyo ngo wibohore kuri icyo gitutu ushyirwaho n'abagushyizeho, cyangwa se n'izo nzego ziba zigira ngo zishinge inzara mu butabera? Abacamanza bitwara bate? Ese waba warabonye uburyo icyo gitutu kibagiraho ingaruka? Muri make icyo gitutu kigaragara giti, cyangwa se n'icyo bishyiramo, cyangwa se koko kiva hejuru rwose kikabigiramo uruhare? Wenda mbere y'uko nkomeza nsubiza icyo kibazo warumbajije, nshaka kuvuga uko jyewe mbona urwego rw'ubucamanza rwagira ubwigenge mu Rwanda. Byensi ikibanza cya mbere gikenewe ni uko mu Rwanda haba klima ifavoriza amahame ya demokarasi n'umuco no kubaka umuco utajegajega w'igihugu kigendera ku mategeko. Ibyo byo ni iby'ibanze bikenewe abantu bagomba guharanira, ariko ni na ngombwa ko icyitwa umucamanza cyose kuko nicyo dufite, niyo mpamvu dufite inama nkuru y'ubucamanza. Icyitwa umucamanza cyose, guhera kuri perezida w'urukiko rw'ikirenga kuzagera hasi kuri wa mucamanza wo mu rukiko rw'ibanze, bose bagombye gushyirwaho n'inama nkuru y'ubucamanza. Kandi iyo nama nkuru y'ubucamanza ikaba igizwe 90%, wenda nubwo abandi baza bavuye mu zindi nzego baza, ariko 90% ikaba igizwe n'abacamanza, nta bandi bantu babivanzemo. Ndavuga inama nkuru. Kandi nabo batorwa na bagenzi babo. Nabo batorwa na bagenzi babo. Ndashaka gutanga urugero. Ejo bundi twabonye ikibazo muri Kenya. Perezida Uhuru Kenyatta yashatse kuvugurura itegeko nshinga, noneho bijya mu rukiko rw'ikirenga. Urukiko rw'ikirenga rurabyanga, muri Kenya rurabyanga. Nabonye abanyepolitike muri Kenya, narabikurikiranye, abanyepolitike barahagurutse, bamwe bamenasa abacamanza, barabatuka, ariko byari bimwe by'abanyapolitike, nta kintu bashobora kubakora. Uzi impamvu? Nuko
systeme judiciaire muri Kenya yubatse, perezida wa repubulika ntashobora kuvanaho byoroshye umucamanza. Ni procedure très compliquée kugira perezida wa repubulika muri Kenya abe yavanaho umucamanza. Ni procedure iri compliquée, ifata igihe, ifata umwanya munini cyane kandi inyura mu nzego nyinshi. Nubwo yaba ari umucamanza wo mu rwego rwo hejuru nk'urukiko rw'ikirenga cyangwa ikintu nk'icyo. hariho abo amategeko amwemerera gushyiraho n'abamwemerera kuba yavanaho, ariko kugira ngo abikore donc binyura ni procedure, nibyo ndi kukubwira, ni procedure iri compliquée. Niyo mpamvu kugeza uyu munsi dufite abacamanza muri Kenya bamaze kuba donc ibyitegererezo. Harimo abitwa ba Mutuga, niba ari Mutuga, hariho ejo bundi wavuyeyo wanavuyeho nawe wari wanafashe n'icyemezo gikomeye ku matora nuza Raila Odinga na Uhuru Kenyatta bagiyemo. Yari yafashe ibyemezo bikomeye cyane birasakuza, ariko kubera ko urwego rw'ubutabera muri Kenya rwubatse mu buryo butajegajega, ntabwo perezida wa repubulika muri Kenya ashobora kunyeganyeza umucamanza. Ikindi kandi nk'ubu ejo bundi barimo batora bashaka gushyiraho perezida wa Cour supreme. Perezida wa Cour supreme, icyo perezida wa repubulika akora ni iki? Ni ukwemeza, ni confirmation gusa. Ariko ntabwo ajya mu buryo abacamanza batora. Kandi hari na procedure biratangazwa n'abaturage bagatora, bakavuga n'icyo bazi ku mukandida, kandi ibyo bintu bigasuzuma. Ndimo nshaka kuguha ishusho y'uburyo ubwigenge bw'urwego rw'ubucamanza bugomba kurindwa. Muri Afurika y'Epfo ibi bintu ni ngombwa ko mbivuga kugira ngo abantu babimenye, n'abacamanza bazareba iki kiganiro bazabyumve. Muri Afurika y'Epfo hari igihe ni Thabo Mbeki, icyo gihe yari arimo asoza manda, ariko ntago yifuzaga yuko uyu wamusimbuye yitwa nde, uyu muperezida wasimbuye nibagiwe izina rye, ntacyo bitwaye ibyo yose. Hari Ramaphosa yasimbuye Zuma. Donc Mbeki ntago yifuzaga yuko Zuma yaba umukandida, ariko icyo gihe Zuma yari afite popularite ikomeye. Noneho habaye iki? Habaye kompro y'uburyo bazamura ibibazo by'imanza kuri Zuma. Icyo gihe Zuma yari vice president wa Thabo Mbeki. Noneho y'uburyo bazamura ibibazo by'imanza, urumva bimwe by'abanyepolitike byo guteganya imitego kugira ngo bamwekarte. Icyo gihe Zuma, Thabo Mbeki yavuganye na perezida wa Cour supreme muri Afurika ye, aramuvugana ngo arebe uburyo nawe azavugana n'abacamanza. Perezida wa Cour supreme yarabigerageje arabivuga. No, kubera ko ubucamanza mu gihugu bufite ubwigenge butavugirwamo, abacamanza bahise bahagurukana perezida w'urukiko rw'ikirenga, bamwereka ko akoze amahano atabaho kuza gushaka guha influence abacamanza. Byabaye ngombwa ko uwo muperezida w'urukiko rw'ikirenga yegura, kuko abandi bacamanza bagenzi be bamugaragarije ko ibyo bitabaho. Aregura kubera iryo kosa perezida wa repubulika Thabo Mbeki yamugushijemo. Aha niho hagaragarira mwene ibyo nibyo bigaragaza igipimo cy'ubwigenge bw'ubucamanza. Ubwigenge bw'ubucamanza ntabwo ari amagambo, si ibyo dusoma mu mpapuro, ahubwo ni uburyo ibyanditse mu mpapuro bishyirwa mu bikorwa. Icyo nicyo gipimo cy'ubwigenge bw'ubucamanza. Tugaruke rero iwacu. Warumbajije uti se ba bacamanza babyitwaramo bubate, za nzego ntizibakoreramo, ntizibavugiramo. Ntago uzabona urwego rwa polisi, igisirikare, cyangwa se ngo ubone inzego z'ibanze cyangwa zo hejuru zashatse kuvugana n'umucamanza director.
baca kuri ba bayobozi bashyirwaho kwa kundi bo mu nzego z'ubucamanza, kuko ba bayobozi b'urwego rw'ubucamanza iri so purisi ruwaya kuba bashyiraho aho kuba ruwayo kuri esprit de l'indépendance du système judiciaire. Donc aba bashyiraho nibo bumvira cyane kurenza ko bumvira ibikwiriye ubwigenge. Donc uwo muhamagaro wo kuba nk'abacama wo gukora mu mwuka w'urwego rw'ubucamanza bwigenga, nicyo kibazo gikomeye dufite. None urumva rero haba inama zitandukanye abayobozi b'inkiko bahamagarwamo, inama zihuza abandi bayobozi ba leta n'inzego zitandukanye n'iz'ubucamanza zirimo, tuvuge wenda nka perezida w'urukiko rwisumbuye, mw'ifasi y'urukiko rwisumbuye niwe uba ureba imikorere y'urwo rwego rw'ubucamanza muri iyo fasi, haba ku rwego rwisumbuye no mu nkiko z'ibanze. Birumvikana agomba kugira imikoranire myiza n'abayobozi b'uturere bari muri izo nzego, abapolise, abagisirikare, abamashyaka FPR, kuko ibiri très représenté narwo n'urwego mu zindi nzego, n'urwego mu zindi nzego rugaragara mu buryo bugaragara. Abo bose bakorera mu cyo bita collaboration des institutions, donc ubufatanye bw'inzego. Rero aho ngaho muri ayo manama, muri ayo mahuriro sokre n'ibindi, ko bakirira amabwiriza, noneho nabo bakaza mu nama z'abakozi b'inkiko, ya mabwiriza bahawe bakayaha abacamanza. Ni ukuvuga deja umucamanza abazi umwuka akoreramo uwo ari we, azi uko ibintu bihagaze, abazi aho agomba kugeza n'aho adashobora kugeza, ababibona kuko ya mabwiriza aturuka mu bayobozi b'inkiko. Abayobozi b'inkiko nayo bo ayo mabwiriza bayaherewe muri ya mahuriro yandi bahuriramo n'abandi bo mu nzego zitandukanye za leta, niyo aza noneho akajya ku mugongo w'abacamanza, akaremerera abacamanza. Abacamanza bagakorera mu mwuka utisanzuye, bagakorera mu mwuka w'ubwoba, bagakorera bumva ko babereye aho gukiza cyangwa se kurengera inyungu z'akazi kabo kugira ngo ejo batajya mu muhanda kwandagara. Ngaho aho umwuka wo gufata ibyemezo bibangamira abantu biturutse mu nzego z'ubucamanza naho ngaho uturuka. Birumvikana ko nka biriya Paul Rusesabagina yavugaga, avuga ati jyewe ndabona ntaburanira muri izi nkiko kubera ko uburyo zimeze nta butabera nazibonamo, nazikuramo. Ese hari abantu, sinzi niba hari abanyarwanda benshi bazi uburenganzira bwabo cyangwa se bashaka kubwexersa kuri ubwo buryo nk'ubwo Paul Rusesabagina yabikoze. Ese ubona bibaho ko abantu bavuga bati twebwe ntabwo tuburana muri ubwo buryo, muraturenganya, uburenganzira, abaharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu ndibaza ko bakurikirana uburyo ubutabera butangwa, nabo bakaba bazi ibibangamiye abaregwa. Ese nta kuntu ubwo buryo bushobora kwigaranzurwa ngo ari abacamanza ubwabo bavuge bati bagafata icyemezo gitandukanye n'icyo bahatirwa, ari abaregwa ubwabo ngo bavuge bati twabonye Paul Rusesabagina, ariko kuki abandi banyarwanda bo bemera bagatega ijosi kuri ubwo butabera kugeza igihe bubarenganirije uko bushaka? Biragoye ku muntu uburanira mu Rwanda kuba yatinyuka gukora ibyo ngibyo, cyane cyane ko ibi tuvuga ntago urwego rw'ubutabera, ntago donc ushobora kugenda ukabikora mu nkiko
ariko uri buze gutaha muri gereza. Kandi buriya muri gereza hari indi justice yo muri gereza, hari ibihano biba muri gereza. Ntabwo ari amagambo n'iki. Muri gereza usanga abantu bafatwa, ukabona aba banyapolitike bariya bose tubona bagiye babibamo, ba Bernard Ntaganda, ba Deo Mushayidi, ugasanga barimo barabafata babagiye kubafungira muri izo Roma. Ibyemezo byemejwe n'abayobozi ba za gereza. Ntawe uciye mu ijambo na Kizito Mihigo mu gitabo cye yanditse, uribuka ko yavuze ukuntu nubwo abaga ari muri gereza yabonaga abamusura bavuye hanze baje kumuha amabwiriza n'uburyo agomba kwitwara. Ibyo bintu bibe byanteye ubwoba. Nyine nibyo ndi kukubwira, icyo nita nuko nyine tubyitira ngo justice. Ubundi justice ryagombye kuba izina ryubashwe, ryiza, koko rifite ibisobanuro, ariko mu bihugu byacu le dictature ntago hagombye ko tubibonera. Ari mugenzi wanjye wigeze kubiteramo urwenya, n'inshuti yanjye akunda kubiteramo urwenya kuri za réseaux sociaux, avuga ati ubutabera bwo mu Rwanda ni ubutareba, ntabwo ari ubutabera. Yagira ngo ni ubutareba, ntabwo ubutabera. Urumva nk'ibyo byose, umuntu araza mu rukiko, nagera muri gereza ahure na torture morale, même torture physique. Usange babafungira muri za isoloma. Abantu nka ba Rusesabagina bafite amahirwe kuko hari za nuza za mission d'observation. Ibyo byose byaba bigahita bimenyekana. Urabona hari nk'igihe bavuze ngo bamuha dosiye ituzuye, impapuro bazikuyemo, ariko kubera yuko hari abamukurikiranira hafi, ibyo ngibyo biramenyekana. Ingabire Victoire yikuye mu rubanza nawe yarabikoze, ariko byatewe n'iki? Za mission d'observation zimukurikirana. None uwo umuntu wundi usanzwe n'icyo udafite izo mission d'observation zimuri hafi zimukurikirana, ntabwo ibyo bintu yabitinyuka. Niyo mpamvu nyine benshi bemera bakagenda bakaburana. Abanyarwanda bavuga ngo nta uburana n'umuhanga, bakabyemera nyine kuko nta yandi mahitamo. Kuba abacamanza rero ngo bakwikiza gute, babikora gute? Ni cya kindi navuze, nta yandi, ni uruhe rwego rubarengera? Nk'ubu umucamanza ugize ikibazo barabanza bakamujyana muri nuza mu byo bita komite ya discipline. Mu inama nkuru y'ubucamanza iramuhamagaza muri komite ya discipline, bakaba bamufatira ibihano cyangwa baganira nawe, barangiza bakaba bagira inama bagiramo ya komite de discipline, donc ikamujyana muri plénière mu nama nkuru y'ubucamanza kugira ngo bige kuri dosiye ye. Ariko ikintu gitangaje nuko itegeko rishyiraho inama nkuru y'ubucamanza mu Rwanda rivuga yuko ngo ibyemezo byayo bitavuguruzwa. Motivation bitajuririrwa plutôt. Motivation najyaga numva batanga baravuga ngo inama nkuru y'ubucamanza ngo ni gute ngo gwese ngo abantu bajya kujuririra ibyemezo byayo gute, ngo ahantu hari perezida wa Cour supreme, hakaba vice perezida wa Cour supreme, hakicara umuvunyi, hakicara perezida wa komisiyo y'uburenganzira bwa muntu, hakicara abarimu bavuye muri za faculté de droit. Ngo uwo muntu yarenganira hati ngo ku buryo yakenera kujya kujuririra icyemezo yafatiwe. Ariko namaze kwerekana abo bantu abarimo mu mpapuro, ubisomye wabona ubwigenge, ariko abo bantu aswa ntabwo ari abantu bigenga, nta bwigenge bafite mu mikorere yabo. None se Commission des droits de l'homme uyu munsi ushobora kuza ukavuga ngo Commission des droits de l'homme mu Rwanda iri kuri ibi bibazo byose bivugwa mu Rwanda irihe? N'iki ikora, n'iki ikurikirana, n'iki?
nta kintu na kimwe ivuga. Waba ufite komisiyo de droit de l'homme itatinyuka ngo ujye muri Kangondo, waba ufite urwego rw'umuvunyi rudashobora. Au contraire, urwego rw'umuvunyi hari ka nyinshi zagaragaye kuko ni urwego rushinzwe guca ruswa n'akarengane. Or hari aho ahubwo rwagaragaje rushimangira ibyemezo birenganya abantu. Urumva rero noneho itegeko rikaza rikavuga ngo inama nkuru y'ubucamanza nifata ibyemezo byayo ifatiye umucamanza, ntabwo uwo mucamanza wafatiwe ibyemezo yemerewe kujurira. Binavuguruza, ni itegeko rinavuguruza itegeko nshinga, kuko ubundi itegeko nshinga ry'u Rwanda rivuga yuko ibyemezo byose byaba iby'ubutegetsi byaba iby'ubucamanza byose birajurira. Ariko noneho itegeko riri munsi y'itegeko nshinga rishyiraho inama nkuru y'ubucamanza ikavuga ngo ibyemezo byafashwe n'inama nkuru y'ubucamanza ntibijurire. Urumva ni ikibazo gikomeye. Abacamanza benshi bagiye birukanwa injustoma, abandi bagahanwa, abandi noneho n'ikindi gikomeye, hari abacamanza benshi birukanwe bakajya nyuma bakisabira wenda kujya muri baro kuba bavoka. Cour supreme igakurikirana ikajya kwandikira baro ikabwira ngo abo bantu birukanwe n'ubucamanza ntibemerewe gukora umwuga w'ubwavoka. Ibyo bintu hari amategeko abigenga? Nta mategeko yo kujya mu mikorere ya baro. Ni bya bindi kuko na baro nayo wenda umuntu yayiza kuko iyi ni sije sensible cyane, ni sije ikomeye cyane kuko na baro nayo turayibona n'ubwisanzure bwayo nabwo ni ikibazo gikomeye. Oya Bwana Valentin, iyo umuntu yumva ukuntu bisobanura gutyo wibaza ukuntu ahubwo igihugu gishobora gutinyuka kuvuga ko gifite inzego z'ubutabera. Kuko na baro nta bwisanzure ifite mu Rwanda kuko biravugwa abantu bayibayemo babizi. Baro ni rwo rwego rwa societe civile mu Rwanda rutanga imisanzu myinshi muri FPR. Baro t'imagine urwego ni rwo rusora amafaranga menshi muri FPR. Noneho ikindi gitangaje ukiri aho ngaho ariko reka tuvuge kuri ako kantu, ese FPR n'inzego zaba ari izihariye cyangwa izigenga ihabwamo imisanzu gute? FPR ni ishyaka rifite abayoboke ndibaza ko baba bafite amakarita y'ishyaka. Abo bayoboke bonyine nibaza ko aribo baba bagomba gutanga imisanzu y'iryo shyaka bayobotse bafite ikarita. Urwego nk'ubu kuko hari abantu twebwe tutabizi, wowe urabizi, twibaza tuti ese ibyo bintu birashoboka? No, birashoboka mu Rwanda. FPR ni parti eta mu Rwanda. Ntabwo ari nk'uko nabivuze, hari ya demokarasi d'apparence. Demokarasi d'apparence irahari mu Rwanda, ariko FPR ni parti eta muri realite, nta mashyaka ahari. None se uraza gufata ujye muri forum, amashyaka yose amwe twari tuzi ya mbere ya jenoside, za PSD, za PER, badashobora kujya muri kampanye, bahora mu mutaka wa FPR. Noneho amashyaka yigenga nazo ziriya y'abantu bariya za Green Party cyangwa se ba Mukabunani, PS imbera kuri ishami rya Mukabunani yitwa ko ari opposition, nayo birazwi uko ameze. Abayobozi bayo Green Party abantu bayo barishwe n'iki, benshi baciye umutwe, ariko uriya perezida wayo wa Green Party nta kintu ashobora kubivugaho. Bariya bo muri PS imbera kuri ba Mukabunani babaye ibikoresho kugira ngo bexcliwe ba Bernard Ntaganda. Ugasanga bari muri icyo kintu cyitwa forum, ariko ni ikintu nyine gihari cyo kwereka abazungu ngo mu Rwanda hari bya bindi banise ngo ni demokarasi consensuelle.
urabizi ko mu Rwanda lo systeme FPR, lo systeme MRND, lo systeme kwakwa ni abantu bahora bazana ibintu muri MRND bavuga ngo démocratie responsable, ubu byavuye muri démocratie responsable bijya ngo muri démocratie consensuelle, ibintu nk'ibyo ngibyo gusa by'amazina byo kwereka abantu ngo ari ibintu, ariko realite FPR ni parti etat. Niyo mpamvu mu Rwanda umuturage asorera FPR waba uyirimo waba utayirimo. Nanjye ubivuga nari n'umucamanza nemerewe kujya mu ishyaka, ariko umukuru w'umudugudu yazaniraga urupapuro buri kwezi y'amafaranga ya FPR nkayatanga. Ntabwo uvuga ngo sinyatanga sindi mu ishyaka n'iki, ko niyo crime ihari, niyo realite ihari, amafaranga ukayatanga. Nakayatanze leta baba bari utayatanze hari icyahanishwa bimugendekera bite? Hari umugore wafunguwe ejo bundi ngira ngo wakurikikaye wanze kuyatanga kandi aburirwa irengero finaroma, nuko baje kumurekura. Ngira ngo iyo kana ntabwo wayikurikiye, nibagiwe izina ry'uwo cyari ku mbuga nkoranyambaga. Urwo ni urugero nguhaye. We yaravuze ati yarayanze, cya mbere ntayo mfite, ikindi cya kabiri nta nubwo ndi muri FPR, icyakurikiye nuko yayisaba porte dispari. Urwo ni urugero nguhaye. Bariya abantu bose, bariya abakozi ba leta bose batanga imisanzu muri FPR n'iki, inzego za leta. Turabyemera ibyo tubwira, turabyemera, ntabwo dufite uburenganzira bwo kuvugisha impaka. Ariko bwana Valante Akayezu, mushuti mudukurikiye, iyo dukurikije imikorere nk'iyo ngiyo y'ishyaka rivuga ngo riyoboye igihugu, rikajya mu bacuruzi, rikajya mu nzego zigenga, rikajya mu bantu batari abanyamuryango b'iryo shyaka, rikabavanamo amafaranga, navuga ko ari ku ngufu. Ese icyo kintu umuntu yaba akikita ishyaka rya politiki? Yewe ntaguciye mu ijambo igihe kirekire, nibaza ko umuntu yabyita nka mafiya, kuko abantu twese tuzi mafiya uburyo zikora. Hari ibihugu zirimo, hari izikomeye n'izindi zoroshye, ariko mu Rwanda iryo shyaka riri ku butegetsi niba rikora bityo, hari aho ubona ritandukaniye na mafiya tuya twumva mu bihugu za mafiya zikoreramo. Yewe usanga bihuye. No, ibyo nyine buri fata ari amashyaka yo muri za Korea y'Amajyaruguru, ugafata ziriya pariti za ba Vladimir Putin mu Burusiya, ugafata iriya ntuza parti populaire y'Abashinwa, nta rindi shyaka ufite niyo FPR. Nta rindi shyaka rihari. FPR ntabwo ari parti politique ihari muri cadre ya environnement démocratique, no. FPR ni parti etat, donc ni leta. Ni leta. Ntaho bitandukanye. FPR ntago uko imeze uyu munsi ntaho bitandukaniye na MRND kera, kuko wenda MRND uribuka yuko abantu n'abantu babaga muri komite nyobozi ya MRND. Itandukanyirizo iramutse ari parti etat, ni ukuvuga ko yafata imisoro imwe nyine ya leta yose, igafata imisoro yaba ari iya leta yaba ari iye ihawe nk'ishyaka, byose ikabishyira mu isanduku ya leta, noneho ikaba ibaye parti etat irebera abaturage bose. Ariko yo nibaza ko iyo misoro yayo itagera muri leta. Ntabwo rero sinzi niba navuga ko ari parti etat. Ni parti, icyo wenda muri sanse tubivugamo parti etat nuko niyo leta mu by'ukuri, niyo leta nyakuri. Nubwo hari guverinoma, nari nanze urugero wenda mbere yuko amashyaka menshi aza mu Rwanda, muri MRND ukuntu byari bimeze, umuntu wabaga ari membre wa komite centrale ya MRND yari umuntu ukomeye, avec les avantages zikomeye nk'iz'abaministre, imodoka nziza iki, donc ari un dignitaire très respecté.
le fait kuko MRND icyo gihe niyo yari ntuza, niyo yari wavuga nk'uko FPR uyu munsi yita, niyo yari moteri, na FPR yita ko ari moteri y'igihugu. None se moteri iyo yapfuye imodoka yagenda? FPR rero nayo niyo mpamvu nyita parti leta, kuko niyo leta nyirizina. Ntabwo leta riri yiyobowe na Bwana Ngirente, leta ni FPR. Iyo ngiyo niyo realite iri mu Rwanda, nubwo utajya mu mapuro ngo bisome, ariko c'est la realite. Niyo mpamvu rero bagenda bakabwira abantu bo muri societe civile ni muduha amafaranga, bakajya mu madini ni muduha amafaranga, bakajya mu masoko ni muduha amafaranga, bakajya muri baro ni muduha amafaranga. Ubwo nari mbivugiye, turacyari kuri sije yacu, ntago turi budeviye ngo tujye mu ahandi, turacyari ku bintu by'ubutabera, kuko n'ikibazo ntago nakibagiwe twahereyeho, ni ukugira ngo tuze kureba izi disparition iki. Ariko ndagira ngo rangiza igitekerezo cyawe, dufate akaruhuko, dusome ku mazi, noneho tugaruke twinjira muri ya suje nyine, mbese muri reka ndangirize ku kantu gato nyine nari ngiye kuvuga kuri baro. Navugaga uburyo baro nta bwigenge igira nayo, nerekana ko baro nayo ubwayo kugira ngo ibashe gukora yigura, niyo contributeur mu miryango ya societe civile mu Rwanda ikomeye, itanga amafaranga menshi muri FPR. Noneho ayo mafaranga kugira ngo baro iyabone iyakura he? Abavoka mu Rwanda bacibwa amafaranga ayo bita ngo ni amafaranga ya icyo bita ngo East Africa Law Society. Ni ukuvuga ni nka baro y'abavoka bo mu bihugu bya Afrika y'Uburasirazuba, ni nka association, ni nka baro yabo bavoka, ni ishyirahamwe rihuza za baro. Noneho abavoka bo mu Rwanda ku mafaranga y'imisanzu bacibwa banongeraho icyo bita ngo umusanzu wa East African Law Society. Ariko igitangaje nuko haba abavoka b'i Burundi, haba abavoka ba Uganda, haba abavoka ba Kenya na Tanzania, haba abavoka ba South Sudan, ntabwo ayo mafaranga bayatanga. Ni abavoka bonyine bayatanga bo mu Rwanda. Noneho ukibaza ayo mafaranga ajya he? Yitirirwa East African Law Society, ariko ntago iyo East African Law Society ifite icyicaro Arusha, ndakeka kiri Arusha muri Tanzania, ntago ayo mafaranga bayazi. Ajya he? Niyo nyine agenda akavamo ya misanzu ijya muri FPR. Ari nayo mpamvu kugira ngo batoniye wo mu Rwanda toro, FPR igomba kubira maso. Muri 2016 ndakeka na 16 hari umuhungu wagize atya ariyamamaza, Maître Nkundimana cyangwa Nkunzimana, ariyamamaza, abavoka baramutora ari benshi. Yari yiyamamaje we n'uyoboye urugaga rw'abavoka uyu munsi witwa Julien Kavaruganda, bari biyamamarije hamwe. Noneho Nkundimana aramutsinda. Nkundimana kuko yari yatowe n'abavoka bagenzi be, amaze kumutsinda ababajiriye kuko bari intumwa za FPR, barahaguruka bakoresha imbaraga zose zikomeye, bijya no mu rukiko no muri haute cour. Icyo gihe urubanza rwari ruyobowe na Businge Johnson. Ya matora barayasesa, abavoka bashyirwaho iterabwoba, ajyamo mobilisation. Aribwo batoye Julien Kavaruganda n'indi timu yose, kugira ngo kuko nibo bakandida FPR yiyumvagamo. Abo nibo bayoboye baro. Uyu munsi ntibigutangaze kubona baro y'u Rwanda itinyuka ikavuga ikintu cy'igihimbano kitabaho, ngo nta masezerano y'ubufatanye baro y'u Rwanda ifitanye na baro y'Ububiligi, kugira ngo bataza kwemerera wa mwavoka w'Umubiligi kuza mu rubanza rwa Rusesabagina. Kandi bisanzwe bizwi ko abavoka b'Abanyarwanda baza kuburana imanza hano mu Bubiligi, aho ngaho mu Bubiligi.
bizwi yuko hari abavoka b'abanyarwanda bari inscrit muri baro y'i Kigali bakaba na inscrit muri baro y'i Bruxelles, ariko batoniye Kavaruganda agatinyuka akabibeshya. Uri kumva kugira ngo umunyarwanda Rusesabagina atabona ubutabera agakora ikintu kimeze gutyo. Nibyo ndi kukwereka rero na baro ikitwa inzego z'ubutabera nizitwa ko zagombye kuba zifite ubwigenge n'ubwisanzure nka baro, nazo ntizisanzuye kubera iyo klima navugaga. Aho niho cya gihe dutangira nakubwiraga nti ubutabera bufite ibibazo, kuko n'izindi nzego zashobora kugufasha kurangiza umurimo wazo no gutanga ubutabera, n'izo nzego nazo ntabwo zigenga, zifite ibibazo nk'ibyo wavugaga bya baro. Ubwo rero ikibazo twiga imibare niyo bavuga ngo ce qu'il fallait démontrer, urumva ko byose biraje birahura. Reka rero ngusabe bwana Valentin Akayezu Muhumuza, ngusabe fata iminota 5 usome ku mazi, noneho tugaruke mu kanya. Murakoze cyane.